calling for the establishment of an independent Jewish state, the first wave of European Jews start to immigrate. Nubwo atari igihugu kimaze imyaka myinshi ku isi kibayeho, gusa ariko ni gake cyane wasanga amakuru y'igihugu cya Israeli kitari buze kuza kuvugwa. Kuri ubu ni leta yemewe n'umuryango w'abibumbye, aho ushobora kumva yuko ibyo ngibyo nta gitangaza kibirimo. Gusa ariko nanone igitangaza mu by'ukuri kirimo, kuko ino leta mbere y'umwaka w'1945 ntabwo cyafatwaga nk'igihugu, ndetse ukanongeraho yuko mbere y'iyo myaka iki gihugu aho giherereye kuri ubu hari abaturage ba Palestine, ndetse n'amazu yabo n'ubutaka bwaha. Ibyo byose byari bituwe n'abaturage bo muri Palestine. Palestine went from this to this, and it didn't happen overnight. Iki gihugu cya Israeli nubwo ari kimwe mu byakabaye bifatwa nk'ibikuze kurusha byinshi ku isi, nyine uhereye ku mateka yayo arimo navugwa mu bitabo bitandukanye nka Bibiliya, nyamara ariko kino gihugu ibyo ngibyo ntabwo ariko bimeze. Abanyayisraeli bigeze gutatana, maze nyuma bongera kwihuriza hano, aho bemeza yuko hahoze ari igihugu cyabo. Iki gihugu giherereye mu burasirazuba bwo hagati. Reka tukigarukeho mu buryo bwihariye turebe byinshi umuntu yakwifuza kukimenyaho, ariko kandi tutibanze cyane ku ntambara kimaze iminsi giteza muri Gaza. Ikaza uri hose nk'ibisanzwe ukaba ugiye kubana nanjye abayo, Yvette Sandrine. Ahantu heza cyane ho gusohokera usangira n'abo wowe muganira, reka nkurangire John Steps Cafe. Haba imitobe myiza cyane y'umwimerere ikozwe mu mbuto nziza kandi neza, coffee z'ubwoko bwose, milkshakes, smoothies, ndetse n'ibyo kurya by'amahitamo yawe, byose ubisanga hano muri John Steps Cafe. Kandi dutanga amahugurwa arimo gutegura ikawa, imitobe yose, ndetse na milkshakes, aribyo bita barista training. Dutegurira kandi ibirori bitandukanye, yaba amafunguro n'ibyo kunywa, ndetse ababyifuza mu rugo nabo tubasha kubibagezaho mu buryo bwihuse. Dore ko wanadusanga kuri vuba vuba. John Steps Cafe wadusanga imbura buturo ku kibuga umanuka usa nk'uwerekeza Sanzi Nike, aho ikibuga kirangirira. Wanadusanga kandi mu rugando ku gasoko aho motari baparika mu gahanda k'amabuye. Ku bindi bisobanuro watuvugisha kuri izo telefone. Igihugu cya Israeli gihana imbibi na Libani mu majyaruguru, amajyaruguru ashyira uburasirazuba, hakabayo Siriya mu burasirazuba, no mu burasirazuba bushyira uburengerazuba hakabayo Yorudaniya, inyanja itukura mu majyepfo, ndetse n'igihugu cya Misiri kikaba mu majyepfo ashyira uburengerazuba bwayo mu nyanja ya Mediterane, nayo iri mu burengerazuba bwa kino gihugu. Umurwa mukuru wayo ni Tel Aviv, rikaba n'izingiro ry'ubukungu n'ikoranabuhanga mu gihugu. Ni mu gihe icyicaro cy'ubutegetsi kiri mu murwa mukuru wacyo utavugwaho rumwe wa Yeruzalemu, aho ndetse benshi abaturage ba Israeli badatinya kuvuga yuko Yeruzalemu ari wo murwa mukuru w'igihugu cyabo. Igihugu cya Israeli mu ngano n'igitoya cyane, dore ko kirutwa mu buso na leta ntoya yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Massachusetts, ndetse kandi Israeli ikaba ingana na kimwe cya gatanu cya leta ya Kentucky nayo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki gihugu cya kilometero kari 22,240, u Rwanda rukirutaho gatoya, dore ko rukirusha kilometero kari zigera ku 4,000 birenga. Iki gihugu kigizwe n'ubutaka bunini bwahoze ari ubutayu, ariko kandi kuri ubu bwagizwe urwuri rutoshye. Mu ibarura ryakozwe na Banki y'Isi mu mpera z'umwaka 2022 ryerekanye yuko Israeli ituwe n'abaturage barenga gatoya kuri 9,000,000. Usibye abakerarugendo bashobora kugera muri kino gihugu bavuga indimi zitandukanye, abaturage ba kino gihugu kuva ku nzego zo hejuru z'ubutegetsi kugeza ku muturage wo hasi bavuga indimi ziganjemo Igiheburayo ndetse n'Icyarabu. Mu baturage batuye Israeli, 73% bagize kino gihugu ni Abayahudi, 21% ni Abarabu, naho 6% gusa abangaba ni abaturutse mu yandi moko. Igihugu cya Israeli ni kimwe mu bihugu bikize cyane ku mubumbe, dore ko umusaruro mbumbe w'igihugu urenga $552 billion z'amadolari y'Amerika. Ibyo bikaba bishyigira igihugu cya 47 gikungahaye cyane mu isi yose. Umuturage wa kino gihugu nawe abarirwa umusaruro mbumbe w'amadolari arenga $55 billion ku mwaka by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi ngibi mugira umuturage umwe mu ba mbere bakize cyane ku isi. Nibiki byatumye kino gihugu gitoya gutya kiba kimwe mu bihugu bikungahaye cyane ku isi, nyuma yo guhura n'ibizazane bikomeye cyane birimo no gutakaza abaturage bacyo muri Jenoside yakorewe Abayahudi mu ntambara ya kabiri y'isi? Ese n'utuye dushya tundi umuntu yakwifuza kumenya kuri Israeli? Mu bijyanye n'ibyo, iki gihugu cya Israeli ni kimwe mu bihugu bifite inzego zateye imbere mu ngeri zitandukanye, zirimo ubuvuzi, ubuhinzi, ubukerarugendo, ndetse no mu nzego zijyanye no kurinda umutekano. Kubera gutera imbere muri izo ngeri zose, bituma abantu benshi ku isi bifuza kuhasura, abandi benshi bo bakanifuza kuhibera mu gihe nyine byaba bikunze. Nanone kandi ntabwo ari ibintu bigoranye cyane
kumva yuko nubwo boreje cyane urujya n'uruza muri kino gihugu umutekano wayo uragenzurwa ku buryo bukomeye cyane ku buryo nanone kubona visa ikwerekeza muri Israeli atari ibintu bipfa kukorohera nubwo Israeli kura gatubutse mu bikorwa by'ubukerarugendo ntabwo kino gihugu kibyishinga ngo maze kirengagize kubijyanye n'umutekano wacyo ahubwo kiba maso ndetse mu gihe ugiye kugira urugendo mu gihugu cya Israeli nta gitangaza kirimo yuko ushobora kuba hatwibaza mu gihe ugiye kurira ku kibuga cy'indege cyangwa se nanone umaze kugera muri kino gihugu ibyo byose rero bikabikorwa ku bw'umutekano wayo aho batabifuze yuko ari ibibazo byavuka ku bijyanye n'umutekano wa kino gihugu urugero nk'ikibuga mpuzamahanga cy'indege cyitwa Ben Gurion gifatwa nka kimwe mu bibuga by'indege bya mbere byizewe kandi bifite umutekano ku isi aho ndetse benshi bajya banagishyira ku mwanya wa mbere Ni igihugu kiza cyane mu bihugu byinshi mu bikorwa mu bukerarugendo ndetse ubukungu bwacyo bwinshi ni ubuva mu mafaranga menshi ava mu bukerarugendo dore ko hano wasanga ibintu byinshi bimaze imyaka myinshi yaba inyubako ibyerekana amateka ya kera ashingiye cyane ku madini imijyi ikomeye nka Yeruzalemu umujyi wa Nazareti Tel Aviv ndetse n'indi myinshi ibifite igice cy'umujyi mushya ariko kandi bakanagira ibindi bice by'imijyi ishaje ibumbatiye amateka ya kino gihugu aho abakerarugendo benshi baje kwasura bagomba gutaha banyuzwe Akenshi usanga imijyi ishaje ari nayo itemberezwamo ba mukerarugendo benshi dore ko ari imijyi bibitse amateka ushobora gusanga muri Bibiliya ndetse no mu bindi bitabo bitandukanye byakwerekana amateka ajyanye n'iyobokamana buri kandi kose kabitse amateka ya kino gihugu kaba kabungabunzwe mu buryo bw'umutekano kakandifashishwa mu gusobanurira ba mukerarugendo amateka ya kino gihugu kiri mu bisurwa n'umubare munini mu isi yose Igihugu cya Israeli nka kimwe mu bihugu bikungaye cyane ku mateka y'iyobokamana cyane ko n'ibitabo byinshi byifashishwa mu madini atandukanye usanga kenshi ari bigaruka kuri kino gihugu ibyo ni ibinatuma kinafatwa nk'umurwa mukuru mu myemerere myinshi n'amateka ku madini menshi ku isi arimo abakristu abayahudi ndetse na islamu kuva ari igihugu kimeze gutyo rero usanga baha agaciro cyane imyemerere yaho dore ko nk'urugero ari ibyakugora cyane kubona serivisi ku munsi w'isabato y'abayahudi kuva izuba rirenze kugeza uwo munsi urangiye baba batangiye isabato Uretse imodoka rusange zitwara abantu zitaba zirimo gukora n'urujya n'uruza mu mijyi itandukanye uba rwayoyotse ntabwo ari ibintu byakorohera gukomeza kwatembera mu mahoteli ndetse n'amaresitora atandukanye bakubwira yuko badateka muri weekend ahenshi ku munsi w'isabato yabo ntabwo ushobora kubona abantu bakwakira ahubwo wabona amafunguro yateguwe mbere yiganjemo imbuto imboga ndetse n'ibindi biribwa birimo bitangirika iyo bibitswe bitetse kuko igikomeye bakora ni ukubishyushya gusa Igihugu cya Israeli ni kimwe mu bihugu bya mbere ku isi bifite inzu ndangamurage nyinshi kubwo impamvu zumvikana twavuze haruguru zirimo iz'ubukerarugendo nyobokamana ni nacyo gihugu cyonyine ku isi gifite inzu ndangamurage munsi y'amazi Hano mu nyanja itukura mu majyepfo y'umujyi wa Eliat muri kino gihugu ni amwe muho wasanga iri imbere nini rishyingurwa imbwa dore ko imbwa ari imwe mu nyamaswa zihabwa agaciro gakomeye cyane muri kino gihugu aho unasanga zinakoreshwa mu bikorwa byo kurinda umutekano Ukigera mu mujyi witwa Ashkelon anga wasangira imbiri nini cyane abantu benshi bashinguramo imbwa zabo irimbi si ryavuba dore ko ryatangiye gukoreshwa cyane imbere y'ivuka rya Yezu aho ngaho nyine mu bihe bya kera imbwa rero zikaba zifatwa nk'inyamaswa cyangwa isitungo ryubashywe cyane muri kino gihugu aho abaturage benshi usanga batunze imbwa ikindi kandi wamenya nuko umurwa mukuru wa Israeli Tel Aviv ari ugira abantu batunze imbwa nyinshi ku isi aho usanga umuntu umwe byibura mu bantu 10 atunze imbwa Ikingiki ni igihugu gisurwa cyane kandi ibyo ngibyo bikakinjiriza amafaranga byibura buri mwaka inyandiko zivuye hirya no hino ku isi zigera ku 1000 zoherezwa muri kino gihugu abazohereza bavuga yuko abazoherereje Imana izi nyandiko zose zikaba zakirwa n'abakuru b'amadini bakazishyira ahantu heza habugenewe maze zarangiza zikabikwa inyandiko ziganjemo izavuye mu bihugu nka Polonye u Rusiya ndetse na Australia mu ndimi zitandukanye izingizi zirazanwa maze zigashyirwa ku nkuta hirya no hino izo nkuta nyine zisengerwamo maze abantu benshi bakizera yuko ibisubizo byabo bazabibona inyinshi muri izi nyandiko usanga ziganjemo izisaba imirimo myiza ndetse n'amafaranga uvanye izo nyandiko n'abantu benshi bajya bakorera uruzinduko mu gihugu cya Israeli mu bice bitandukanye byaho bitewe n'imyizerere y'abantu maze bakajya kwasengera kugeza kuri ubu hari benshi bavuga yuko Israeli ivugwa muri Bibiliya ari kino gihugu ndetse n'abaturage bacyo bakitwa ubwoko bw'Imana ibyo ngibyo rero hari n'abandi babiheraho bavuga yuko ariyo mpamvu abaturage ba Israeli biyumva nk'abagaciro gakomeye cyane kuruta abandi bose ku isi bitewe nyine n'ayo mateka yabo ndetse n'ibyagiye byandikwa ibyo bikabatera kumva yuko ibyo bakora birimo nk'ibyo arimo gukora muri Gaza ari ibintu bisanzwe cyane
iki ni igihugu kandi gikora ku nyanja y'agatangaza y'inyanja bamwe biti y'urupfu ariyo Dead Sea hari n'abayita inyanja y'umunyo aya mazi inkombe y'uburasirazuba bwayo iri mu gihugu cya Yorudaniya nawe igice cyo mu majyepfo y'inkombe y'uburengerazuba ni muri Isiraheli amateka agaragaza yuko igice cy'amajyaruguru y'inkombe y'uburengerazuba kibarizwa mu gice cya West Bank cyahoze ari cya Palestina ariko kandi nyuma kikigarurirwa n'igihugu cya Israel kuva mu ntambara y'umwaka w'1967 n'agace n'uyu munsi kagiteza ibibazo intambara ndetse n'imidugara rikomeye ariko kandi Israel nyine yamaze kukigarurira angaha niheza cyane hafite amazi ajya gusa ubururu ndetse n'utubumbe tw'umunyu hakikijwe n'imisozi ishashagirana nka zahabu amazi yo muri no nyanja hafi ya yose aturuka mu mugezi wa Jordan akaba ari nayo mpamvu bakunda kwita ikiyaga izina Dead Sea rizwi kuva kera kuko rinagaragara mu byanditswe bya kera by'abahiburayo nk'aho bayigereranya nk'inyanja y'umunyu kuko bivugwa mu gitabo cy'itangiriro binyuze mu bahanuzi iri zina rero rikaba ryariswe kino kiyaga bitewe n'imiterere yacyo ikunze kurangwa mu munyu mwinshi ikaba ari n'isoko y'umunyu uturuka mu nyanja mu gihe cyakurikiye cy'abaroma rero uyu munyu wabaye ibicuruzwa bifite agaciro gakomeye aho byanagize agaciro ku butazahabu cyangwa si feza ingabo z'abaroma muri cya gihe cy'intambara zagendaga zishyurwa mu munyu aho kuba amafaranga abanyaroma rero bahereye ku mwami w'abami Trajan bubatse urukuta rukomeye kugira ngo babashe gucunga buri kimwe cyose cyinjira cyangwa se kikava hano kuri no nyanja cyane cyane umunyu bitewe n'ukuntu bawuhaga agaciro kugira ngo nyine babashe gusoresha ubucuruzi bwawo uyu musoro kandi wishyurwaga mu buryo bw'umunyu aho kuba amafaranga nk'ibisanzwe ibyerekana agaciro k'ino nyanja ndetse na kano gace muri rusange iki kiyaga cyangwa si nyanja ni kimwe mu bifite amazi ari mu munyu mwinshi ku isi aho ifite umunyu wikubye inshuro 10 kuruta amazi yo mu nyanja asanzwe ni ukubera yuko amazi atemba ajya muri no nyanja y'umunyu kuva mu ruzi rumwe rukuru ari rwo nyine rwa Yorudani ano mazi ntabwo afite uburyo bwo kuva muri kino kiyaga akaba nakoresha uburyo bwo kwivapora kugira ngo abashe kugabanuka ikindi kandi wamenya nuko umunyu mwinshi hamwe n'indi minyunyu ngugu by'inyanja byose bibarizwa muri no nyanja ari bimwe mu byakunze gutuma benshi bavuga yuko ano mazi afite ubushobozi bwo kuvura indwara zitandukanye n'ahantu hazwi cyane mu kuvura ibibazo by'uruhu birimo nk'ibiheri byanze gukira amabara yo ku ruhu ndetse n'ibiheri bituragurika hamwe no kubabara imitsi n'ibindi byinshi akaba ari nayo mpamvu ukunze gusanga abantu benshi bagiye kwasura kubera umunyu mwinshi ubamo rero ntabwo umuntu yapfa kuruhama kuko akenshi abantu bayirimo babareremba hejuru ubona ari ibintu bishimishije niyo mpamvu ikintu cyose cyabasha kwinjiramo kidashobora gupfa kuruhama ahubwo nyine kireremba hejuru Israel nka kimwe mu bihugu biherereye mu bice by'ubutayu nanone ni igihugu cyagerageje ibishoboka byose maze kigira ubutayu ruguri rutoshye ndetse igihugu cy'umusenyi kiba igihugu cy'ibara ry'icyatsi ni igihugu cyateye ibiti byinshi ku buso bwacyo kurusha ibyo cyari gifite mu myaka 50 ishize umujyi wa Tel Aviv ni umujyi urangwamo n'ubwoko bw'inyubako zizwi ku izina rya Bauhaus aho bituma uno mujyi uhabwa akabyiriro ka White City bitewe na zino nyubako cyangwa se nyine umujyi w'ibara ry'umweru igihugu cya Israel kandi ni kimwe mu bihugu bifite uburezi bwateye imbere cyane binagaragazwa n'abanyeshuri baturutse imihanda yose bajya kuvanayo ubumenyi ndetse ibyo kuko bikanagaragazwa n'umusaruro uva mu byo babarize birimo guhanga udushya mu buhinzi ubuvuzi n'ikoranabuhanga igihugu cya Israel kandi ni kimwe mu bihugu byabyaye abantu bibihanganye ku isi cyane cyane mu bijyanye n'ikoranabuhanga barimo nk'abakoze telefoni zingi zitukoresha urutoki za touch screen ndetse bikaniyongeraho ubuhanga bwabo mu ikorwa ry'intwaro bakoresha mu kurinda umutekano w'igihugu uburezi bwabo kandi bushimangirwa n'uburyo muri Israel henshi muhana imodoka zihagarara haba hari isomero ku buryo ushatse igitabo ugenda ukagifata ukakijyana warangiza kugisoma ukazakigarura mu gutwara igitabo ntawe ukwandika nta n'itariki yo kukigarura ubasha guhabwa ibyo ngibyo ni ibintu bikorwa mu bunyangamugayo kandi kuko byamaze kuba nk'umuco mu gihugu ibyo ngibyo ni ibintu abaturage bubaha iki gihugu ni kimwe mu bihugu bifite abaturage benshi cyane ku isi minjijuke aho ndetse giteganyiye ko mu myaka 10 iri imbere abaturage bose ba Israel bazaba barabashije guhabwa uburezi bw'ibanze Reka kino kiganiro cyacu nituze kuza kugisoza tutakubwiye yuko buri munyeshuri wese urangije amashuri yisumbuye ahabwa imyitozo ya gisirikare hari n'ubutaragiye kuyiga amaze kugeza imyaka y'ubukure maze akinjira mu gisirikare agahabwa imyitozo y'ibanze ku buryo mu bihe by'intambara cyangwa se mu bihe by'imidugararo abaturage hafi ya bose mu gihugu baba bashobora kwirwanaho wakoze cyane kubana natwe muri kino kiganiro cyacu cyagarukaga ku bintu by'ibanze wamenya ku gihugu cya Israel turacyari kumwe no mu bindi biganiro bitandukanye ku bindi bihugu aho nk'ibisanzwe wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine
inzu yawe, company yawe, ndetse naho ukorera, aho hose akeneye gusa neza byihariye, La Gloire Trading Limited ni abantu bagufasha kugera kuri izi nzozi. Anje kukubwira suku hamamaza, ahubwo nuko haranga. Ngwino tuguhe ya makaro yose meza cyane agezweho ayo uzashyira mu ruganiriro mu gikoni n'ahandi hose PV span ndetse n'amasika n'indi miti yose irindikana rwanya imidite ingi turayiguha maze tukanagufasha byose kubishyira mu nzu yawe dufite za marble nziza cyane zimushyira mu gikoni maze ukagisukura byoroshye izi marble kandi wanazishyira muri jardin n'ahandi hose waba wifuza kuko n'imvura ubwayo ntacyo yazitwara muri La Gloire ngwino tuguhe MDF body z'amahitamo yawe kuko dufite iziri mu mabara arenga 30 dukorana n'inganda zikomeye kandi twe nubwo dufite ibintu byiza cyane gutya nyamara igiciro cyacu cyo ntahandi wagisanga turaranguza ariko tunatanga kuri detail Gloire Trading Limited wadusanga mu gakiriro ka gisozi cyangwa se kwa rwa hamirimera